Gasuku Comedy ni channel nziza ya comedy. Nanjye ubu ngubu ahantu ndi nari ngiye kumenya gatoya ngo njye kureba ahantu bubatse bimeze gute. Umva, sima narayishyuye kabisa. Ehe, oya, amafaranga yose nzi ko sinayatanze, sinibaze ukuntu njye mfite ideni, simbyibaza gute se? Reka nze mbagire ndebe njye twivuganire, ko ntabwo mba mbyumva rwose. Gute se muza kuki mwana mwe? Umuntu w'umucuruzi ibyo bintu ntabwo azi kubibara koko? Gusa yize he ko gisimba kanzigireho ndende atangubwiye nta kibazo, simba mbyumva ngewe kabisa. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ndetse sha bimeze bite muri ino minsi kabisa ewana? Sha bimeze neza pe. Imvura irimo iragwa muri ino minsi. Iri kugwa cyane. None se sha muri ino minsi igihe nshaka gushaka umugore, kuno mvura ntabwo ino minsi yasiga amahoro. Ugiye kumushaka se? Ngiye kumushaka umugore. Gira umushake nawe ujye urara umeze neza Ngiye nk'abandi. nahereye ndomandomandomandomandomandoma. Njye mbona warakuruza ahantu. Njye ubu ngubu naparitse. Gira umushake nyine ujye urara umeze neza. Kumushaka aho ngomba kumushaka kabisa, ko namushatse muri ino minsi. Sha gira umushake nk'iyi minsi be imeze nabi pe. Ahubwo se rwose bose wahangaha rwose ejo bundi bazanye imifuka ya sima, urumva, bazanye imifuka 50, bajogoyemo 5 mwiza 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 Waroboye mwiza. Mike yawe bwari gukuramo nk'icumi ukaza tukagurisha. Nahise nkuramo 5 myiza myiza myiza, itangenda kwa murokore babampaye 40,000 bingahe. Wageze ukazana undi ahubwo tukajya kurya akantu. Ashaka ubundi wowe kabisa. Ubu ngubu numvishe ngo boss ashobora kuza ubu ngaho n'umunsi. Ashobora kuza aha ngaha bikaba bya ibindi bindi. Ahubwo se wacapurishije ukaba wanyaruka ukareba yuko nawe ushobora gusanga aha ngaha bikaba ibindi bindi nyabona. None uragira ngo ngende mfanga? The blood of Jesus. Shaka ngire ngende pe. Oya, kugenda bugomba kujya ahubwo duhuze undi munsi. Uze goroba. Aha wala nimugoroba, ahubwo uze kwibuka umbwire Tereza uno munsi naze boss yaje da, bitaza kuba ibindi bindi. Reka mbwire Satan, reka mbwire ntuze we. Ya. Satani Boss rwose agomba kuyogeza n'agashahara. Yashyizeho ya power. Yego boss, buno minsi zirimo ziragira rwose. Sha. Ni sawa. None kuki bamamagaye ngo nyereke sima waguze? Sima? Gira vuba ngo ndi kugenda shagira vuba. Sima barazubakishije zose uko yari 50. Reka nze ntacyo manze muvugishe gato, none atamuvugisha narebe turebe uko tubikemura. Ngo mbwire bimeze gute? Ibimeze neza ntacyo. None sima ziri hehe? Sima ziri kuri ameki. Amaki? Ameki. Iyo sijya gura sima zizana ngo zishyira kuza kuri gucyanziza hano kushasiya. Ndakubaza sima ziri hehe, ndaguze. Sima barazikoresheje. Nyereka imifuka yayo, ndi kukubaza imifuka iri hehe ya sima. Imifuka nyine barayikoresheje, kandi ushaka imifuka. Ndashaka imifuka nyine yavuyemo sima. Urashaka sima cyangwa ushaka imifuka? Nshaka imifuka yavuyemo sima. Imifuka yavuye Ko sinzi ibibazo imifuka ukuntu. yavuyemo sima ugiye kuyigurisha se cyangwa ugiye kwiga? Kuki sinibaza ukuntu bampamagara ngo amafaranga kandi ntabwo ngo wishyure. Amafaranga? Zishyure. Amafaranga narayishyuye yose None se uko byagenze yayampaye. gute? Byagenze gute? Byagenze uko byagenze, bya nyine bazizanye mu modoka. Ndabona ugiye gutaha. Taha ndi mu rugo hano nyine. Ugiye kukwirukana, ntabwo ngiye mbana n'umuntu umeze nkawe. Witiranya ibintu, uri gufata kwirukana no kujyana ibintu. Ikibazo kandi ikibazo cyawe, kandi uranyigisha impaka gute? Bose umugisha impaka. Wowe ukuntu bimeze, sima yarazizanye uko ari 50. Bazizana barazubakisha zose, kereka ari ushaka imifuka ya sima bahita Ndashaka imifuka ya sima itarimo sima nyine yavuyemo sima. Uyikoresha iki? Ndashaka ngo nyibare ndebe se. Narayigurishije nawe. Turashize none. Ndetse ntabwo ubizi yuko umumpondayi waponze agomba Bose uri gutwara. umupondayi cyangwa uri umuzamu? Njye narapondaga nkanazamu ngo nyine nkaba umuzamu. Bose amafaranga yose yamanitse ubwo ati bishyiriye abakozi abakiwaje. Bose nawe ujya ugabanya. Abayede bamaze iki se bana? Ugabanya ibintu aha ngaha rwose. Ese imifuka wayishaka ngo ujye kuyiryamaho? Njye barampamagaye dise. Imifuka yasigaye Nzi ko ntiryamaho. nishyuye mwana, nzi ko nishyuye. Ngo iki? Njye nzi ko nishyuye amafaranga. Warayishyuye nyine, niyo mpamvu nanjye wampaye sima. None se nawe gufata sima natishyuye? Mbese ubwo rero ukuntu bimeze. Nta kuntu. Uyu munsi tariki zingahe? Uno Hano munsi amaze ni kingana 30, ahubwo Mbwira igihe umaze ejo hano. kuri ya mbere uzanyishyura. Ceceka, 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 mbwira igihe umaze hano. Ngo nanjye ntabwo ndi kubyumva, ntabwo ndi kubyumva. Twumvikane. None ngo biragenda ute? Twumvikane, ngenda kugurira ikimera. Njye mu rugo umukira mu kimera sijye amafaranga mfite kuba uragura icyuma cya magana angahe? Se bose tubigenze Reka tubyoroshye. Mpa nimero zawe za telefone. Nimero zanjye za telefone. Gira vuba, gira vuba, gira vuba. 0779. Ese bose ubundi ntabwo Gira 079. 32 47 60 60 9. Fasa. Zikwasanga kuri telefone yawe. Taha. Ese bose Taha, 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 taha. Cyangwa se banza urebe niba hari imyenda yawe irimo hano. Ibicyuri. Reka mbanze nyine, ariko si byiza bose. Simba mbyumva. Kandi usanga ari ibyo bitandukanye. Comedy channels is black comedy. Gasuku.